abanyarwanda benshi tubana mu mahanga nagira ngo mbakumbuze urwanda ariko mbakumbuze kigali kigali nahisemo hano kuri hotel de mille collines kubera amateka yawo ntabwo ndi buvuge menshi amateka y'iyi hotel de mille collines benshi murayazi nahisemo rero ipfundo ryo kugira ngo mbereke umurwa wa kigali aho ugeze aho uvuye naho ugeze mu kwiyubaka mu bwiza mu mutuzo mu mutekano nk'umuntu nangiza nifuza kubasangiza ibyiza mbona muri uyu mujyi wa kigali mujyi umurwa mukuru w'u rwanda reka nibatambagize mu minota mikeya cyane mbereka amwe mu mahoteli imihanda myiza mu buryo bugufi cyane maze muhundire dukomeze dusangire ibyiza by'u rwanda Yerekana imawa igihano i Kigali